amahirwe gusa si ko na banki yanjye ishobora kutuyisetsa si cyo sinavugaga ngo busha ukoresha agakinyirizo ngo ngo ah ngo arungushije mu ikorosi buriya je I believe nje believing muri art y'umuhanzi nyine tu urumva as long as ufite nyine umuziki wowe ubugomba kurwana n'uwo muziki wawe n'ukuntu umuziki wawe wasohoka ugakora ibintu ugakora ibitangaza kuri street ibyama concert n'ibiki nje ntagari yo focus yanjye nje yo focus yanjye ni delivery I have what in the studio I deliver what to the public so Yes nyita babu Rwanda cyangwa se rugemana amen babu nizere ko mwagize ibihe byiza duherereye hano ikigali mu karere ka Gasabo iremera kuri BK Arena inyubako iberamo ibintu bye bitandukanye haberamo basketball haberamo volleyball haberamo kandi nibitaramo nibindi bikorwa bigiye bitandukanye turi hano kubera umuhanzi bita Bushari Bushido mwese muramuzi muri Kenya Trap no muhanzu maze kubaka izina rye umaze kumakinga izina rya karishyira mu ruhando rwandi mazina kandi agomba kubaho ndetse warivuka ritindaho cyane muri uno muziki wacu we mu Rwanda kubera iki twaje no kubera Bushari no kubera iko Bushari yadusezeranyije album igiye kibaye kirekire iminsi baye myinshi yitwa Full Moon ya ejo nahoze mbona bayimo babaza aravuga atanyamara album ati na Yesu yarabwiye ngaraza azaza ari kubari bugufi byari bivuze iki byari bivuze yuko rero buriya Bushari ni umuntu uvuga uvugira mu bintu abana kugira ngo nta kintu avuze ariko abavuze ibintu byinshi cyane yaravuze ati na Yesu ari bugufi yashaka kuvuga yuko album yiri bugufi cutize n'abandi benshi bagiye batandukanye ba hafi mu myidagaduro bagiye kuza kumva album ya Bushari hano kuri BK Arena ni listening party yateguye hari kwinjira abantu bama invitation ariko muri parking urebye neza hariya uri guhita ubona Bushari sinzi nimba cameraman ari bubumbonere reka du trying Bushari ntagakunda kuvuga atabiteguye ariko reka du trying kubera ko tuyi the choice live what we do we inform and entertain as long as I'm here let's go and see icyo Bushari ari buvuge nimba ari bubyemere umuhungu ngwino shaje ngwino turebe Patiko Nawe waje gusupportinga Bushari Full Moon Umva gatwenye Ngo ni gratis Rido aditse ko yahidutse Ndakugiza ukuri ndi kwisekera yatse ko bita Kamuloli Kamuloli Kanyigishe kugasika ko gaseko ka Kamuloli Bisaba iyo nteko kugira ngo umuntu ayiseke bisaba kuba ari hafi gusohora Ah gusohora album ya kabisa bisa nkaho bimeze nkaho byahumuye twahumuje kabisa bro urasa neza first of all thank you so much you look very beautiful cyangwa urasa neza very handsome muri black in full moon ndasa nka full moon nyine nabaye ukwezi ibintu byose ni ukwezi babarira ngusomere hano inyuma guma aho wewe gutyo ubwo ibintu bizaba biri kuri full moon yego hari hi isaha yego yakozwe na yewe yego hari hubute yego yakozwe na Elvis pro Elvis pro cyangwa beat yes sir hariho zontro yakozwe still na Elvis beat yes sir hari hiraguha yakozwe na uri kumwe na Slum Drop yes Slum Drop kumwe na Beachway Kenya Trap yakozwe na Habat beat Yes sir. Hariho tugendane. Yego. Yakozwe na Bat Beat. Yes sir. Imisaraba. Ine. Yeah man. Yakozwe na Pastor P. Pastor P. Mosai. Yes sir. Yakozwe na Bat Beat. Yes sir. Hariho Jeno. Yakozwe na Elvis Beat. Hariho. Yes sir. Ini ho. Bayita ho. Yakozwe na Muriro. Yes sir. Hariho unkundira iki? Yes sir. Uri kumwe na Kivumbi. Kivumbi One King. Yes sir. Yakozwe na Kina Beat. Hariho Moon. Yes sir. Kuna kari yandirimba ya Calligraphy John birangisotse. Calligraphy John. Na yigiye gusohoka? Shout out to my G OG. Ni full moon wa life. Let's go. Yes sir. Hariho kandi mbere ukundo. Yeah. Yakozwe na Muriro. Akona kanyirusha magwede. Gwiki? Eh akanyirusha magwede. Baba na bacu baragenda bamyungulula nyungulula. Yes sir. Hariho kuki uneza Iniga. Iniga. Yes sir. Ni kumwe na Nilan. Nilan. Yakozwe na Kina Beat. Yes sir. Hariho Monica. Yakozwe na Package. Package. Hariho Gun. Yes sir. Yakozwe na Region. Hariho Paparazzi. Paparazzi yakozwe na Paparazzi bavuga iki? Ni sera uri Paparazzi. Wagena uno mu Paparazzi bavuga iki abaparazzi? Muri ndirimbo. Eh. Abwo si ubara cyabaho. Mhm. Papa President ko bitabye busizone
Sinzatinda. Yakozwe na Somaneza Kushbombe. Yes. Kush abapaparazzi bavuga iki turajya kure. Mugi tarasoka. Ubuvuga iki ku bapaparazzi? Ngo paparazzi bazana zwazwa muri vongwe za kazi nyagasani. Bahatu munyaje umugore mu kuyema na kazi. Yeye. Bazi baze bumve album. Umuntu wa mbere ufite amahirwe ni umuntu wagezanga muri Big Arena ya kubasha kuza gusupportinga full moon album. Akabasha kumva mu ba mbere afite amahirwe akomeye cyane, ameze nka wa muntu uzabona Mesia akinjira mu rwa kandi yari kifupi mwerekeza kayo babalila. Yes, ni fresh bya atari. Wagendeye kucyitamo abantu baje kumva hano album yawe? Nagendeye kuba big bro, kuba big promoter, kuba muri rusange nagendeye ku bantu bakunda umuziki wa Kenya trap, Kenya trap music, by'umwihariko umuziki wa Bushari. Abo ni abantu nari mfite inyota yo kuba twakwicara ahantu hamwe. Nituba tutari kumva music tukaba basi turi kuganira, kuko naba big bro nuko nabakubwiye n'abantu bafite mind n'abantu bafite inararibonye muri ibintu tuba turimo bya music. Nicyo kintu nagendeyeho cya mbere kabisa. Hari abandi bantu noneho bifuza kumva full moon in full n'ubundi bo bazayibona ryari? Ubu tuvugana impamvu nakoze iki gikorwa, ubu tuvugana ku itariki 11 z'uku kwezi, iraba iri kuri za Spotify, ariko mu buryo bwo kuba wabasha kuyishyura kugira ubashe kuyumva. Impamvu iyi album abantu benshi bagumye bavuga ati yaratinze, warayitubeshye, yabaye nka za yone, ariko ndagira ngo mbabwise ukuri, ni mu buryo bushyashya bwo kuba umuntu yasohoramo big project, proje nini nka album. Album ntabwo aba ari indirimbo ntabwo ari nka single, indirimbo cumi na zingahe zose, cumi na zirindwi. Hariho aba big bro, aba big artist nka Calligraph John, ni ibintu ntabwo ari ibintu umuntu ahita afata ngo akore mu gitondo ngo ahita abijugunya hanze. Umuntu aba agomba no kwiga strategy nshyashya. Yego, ni sawa cyane. Ni ukuvuga ngo ku itariki cumi na zingahe, cumi na zirindwi, cumi n'imwe z'ukwezi kwa cumi, abatangira kumva full moon kuri za Spotify za Audiomack, ariko bisaba kuba wakwishyura. Ariko nyuma y'iyo session, kuko nk'urugero, n'impamvu ndi gukora ibintu bimeze nka gutya, album yanjye nkagenda nyisohora gake gake, kuko bwa mbere nyisohora hasohotse indirimbo ya mbere bita Igeno, hagiye gucaho amezi ndakeka asaga atatu angahe, yakurikiyeho ni iyingiyi ya nyuma kuri playlist bayita Sinzatinda. Mu by'ukuri abantu bize geography, niba utaragasomye agasomo ubwo nyine warakarose exeta, ntiwigeze uyikora za boro zo gutaruka, ubwo waratarutse wigeze mapati gikeli. Abantu bize geography, ukwezi ntabwo bucya mubwira nijoro ngo kwita kuba full. Yego, ukwezi kugenda ku gake. Nanjye nibwo buryo nabikozemo kugira nsohoremo album yanjye gake, kugira umuntu uwo ari we wese ibashe kumugeraho. Apana ngo album ngo nibatuyeho usange abantu biri kubananira kuba babasha kumva indirimbo, bari ahubwo barashaka kuzipengera rimwe nabasha kumva mesaje by'ubunini bya kera by'abakariwari aba basumbuligi bande bakajya ubwami. Nuko wenda abahanzi baba batabyandasitani, ariko abantu bakunda abahanzi uvuga uti Bujari yashyize hanze arubumu ngiye ngomba kuyigura, ayifite bura bataganyiriza iki? Umuntu ushobora kuyigura ukamuhereza either mixtape cyangwa nubu muri listening party, nubwo iri prive Kenya trap gango, Kenya trap ku mutima. Yego, ntago ari uko nirengagije abakinya trap b'indani bo kugasima, ni ukugira nyine tubashe kubanza kumvisha aba big bro, aba big baba
big promoter ba big abantu bafite n'ibintu bya music tubanze banangira inama naza yiyereza aba big man banjye kijya trap gengo kijya trap family bidahiye neza nk'ubu nk'umuntu listening party ya full moon album harimo CD uri tayari arayicyura CD ihagaze 2500 uri tayari arayicyura harimo ama t-shirt harimo ama hoodie ibyo ni ibintu byose bijyanye t-shirt harimo iyo maboko maremare ihagaze 2200 bakaguriza na album cyangwa t-shirt gusa yani t-shirt gusa iriho na signature iriho ijyana n'ifoto y'umu kila man shiko no gang matabizi yuko buriya iyo ujyanye nk'isinya ya bushari ku mupira yaguhaye abari amahirwe asanga ndi amahirwe gusa siko na banki yanjye ishobora kutuyisetsa sibyo sinavuga ngo kwiba ngo yese akwiye byoroshye yese big man akwiye byatanye ni ukuvuga ngo album yawe hano tugiye kuyumva hanyuma abantu babanze bayumve abari bubishobore baraza gutahanaho ama CD n'ibindi bigiye bitandukanye n'ama t-shirt mu bitandukanye hanyuma se abandi bari kure batari hano bishaka bizagenda bite birahari birahari ntago ari ibintu bibayeho ngo bihite birangira nta na rimwe twigeze tubura ukwezi mu kirere cyacu mu gihe cy'umwijima buriya ukwezi buriya ukwezi gusobanura byinshi ku muntu uri muri lifestyle igoranye uriya yaguze perime guparika ariya biramunaniye ariko mu kiryogo buriya mu kiryogo banisi barazikora ariko barabaciye abantu banjye bari hirya no hino bashonje benshi kuko iyi album n'ubundi niyo mba nayikoreye aba boss banjye kinya trap gengo kinya trap family vuba ngaho birabageraho kuko ntabwo icyo ni igikorwa kibayeho ari rimwe nta nubwo iyi album tugiye kuyisangiza abantu ari rimwe na nyuma ari ubwa mbere n'ubwa nyuma no turacyakomeje nibwo bigitangira ukwezi nibwo kugitangira kugiye kugenda noneho kubageraho bose gake kubageraho iyo urebye urugendo rwawe rw'umuziki kugeza ubwo aka kanya ugiye gusohora full moon wowe ubwawe wibwira iki ni iki wabwira abafana bawe ikintu cya mbere nibwira ni uko gushaka niko gushobora abafana banjye nabo ni ryo jambo nababwira gushaka niko gushobora burya ubashije gutinyuka ikintu cyose kigeraho iryo ni ijambo nkunda kugenderaho kuko ryumvana umu big papa mukuru papa wacu nyakubahwa perezida wacu Paul Kagame niwe watwigishije yuko gushaka ariko gushobora iyo nicyo kintu nabwira aba warangije egzite ejo bundi mu bantu n'ubwo baje kumvisha harimo abantu bamaze igihe mu muziki batwope ni umupromota ni umu big papa wanjye uyu nguyu ngaho ntarebe imihangayo ngo ntimunywa ngendanwa ninywera inzoga nshyashya mvuga ngo ngiye izo nzoga zivishe imyuna iyo nzoga ni uko turi muri bike arena ariko ntituva aha ngaha turahita nkwicaza ahantu oya rumva inzoga ushobora kuyinywa ejo ukabyuka ugakomeza gahunda zawe ariko ikibazo turi muri iwacu namaze kumwaka ushize rwararimo ibintu ngo bya RBC ni iki ndamubaza busha umeze neza ubwo twari turi kwamamaza agakingirizo ngira ndi guhostinga ku isibo busha ukoresha agakingirizo ngo arungushije mu ikorosi nuko pati yari kubwira njyewe ariko ntabwo byisinya nishyura kuko abafana banjye ba kinya trap bitewe n'uburyo kinya trap baba bifite ku mugongo no ku mutima ntabwo nababurira akantu nabazaniye inzoga yanjye ndi kwamamaza si n'inzoga sinanubwo ari kuyamamaza ni inzoga yanjye ikorerwa ubutumwa bwiza iyo bukugezeho ugomba kububwira abandi cyane abandi bantu yewe tugomba kubyishimirana kuko rega abantu ntabwo bakunda bushari gusa izina bushari bakunda n'ibikorwa bya bushari urumva sasa hari inzoga bita new house
Nagivishimuna yemewe kandi ikoranye ubuhanga butabaho nagariza zindi bakora mu majerikani hoya oya oya yiremewe ingufu jini umva irayikoze iravuga ati ushari nimve neza kabisa patikopa gafata royo castle jean micho the best na senderi nabo barimo ahongaho jean niyo ngo ruganda rututumye turimo kugenda gutya twambaye ni munywa twemyeramo dukomeza tumeze cyane ngo nti munywa niyo gahunda ndi mu mukanya ngiye kugenya na nyirinye tsangiye n'abantu banye mbere kugura ryo royo castle jean ingufu jean ryoha ba testing bambwira ati itandukanye na za sindi sinzi ibintu numva ko rukumbi abamwe basambye mu pira wanditse ngo tunweresi wahubwo tuza winjira nawo uvuga ngo ntimunywa oya tumwe mu rugero kandi inzoga siza abato ya yeah. N'abagore batwite kandi ntumwe ngo ujye kuri fora ushaka umusare kaza chikazi rero so byumve neza rero ntabwo rero turi oya nibyo ndabizi kabisa polisi y'igihugu kunda cyane kandi gira amahoro niyo gahunda yacu tugomba gushyira yego pati twaje gushyikira bushari agiye gusohora agiye kutwumvisha album ye full moon wabashije kumva indirimbo imwe n'imwe muri uretse izo yasohoye bushari rero muzi mwege ibyo muri kuvuga mugeze kuri ino full moon bushari uko yigeze gukora show umva se ngo busobanure ndakamubwira kamutazi uziko bushari yigeze gukora show muri platinum kibagabaga yego hari mu mwaka uhe 2016 ndakeka none se ubwo urumva imyaka tumaranye urumva nyine kandi yo gufura umuntu zo kugeza ku kwezi koze urumva kugira turi hano kugira ngo dukomeze dushyireho itafari ku muziki nyarwanda ababizi barabizi turi muri business ariko tugakora nakazi nyine kitangazamakuru kanyu kugira ngo dufashe imbere niyo mpamvu dufashe na micro the choice kwisimbo kugira ngo tubivuge mumenye ko utabona ndi kumwe na mushere mvuge ngo tumenyaniye ahangaha tumaze hafi imyaka irenga irindwi muri iyi game kandi turabaze turacyakomeje ahubwo ndi kugitangira ntabwo tuzi Mushara arabizi tujya duhura tukaganira kandi twungura n'ibitekerezo ngiye ndashaka ko ana album urabona ko hip hop no mwaka ruwanyu yes true ejo mundi je hanze support yose yeah abakunda kinya trap akunda hip hop yeah tumugaragariza urukundo ko turi kumwe nawe OG Big Papa one love ubwo ndo nawe afite package ko kwikwirwa ibyo bintu manje oya buriya rero hari ibintu babu cyangwa gusobanura hari ibintu musigaye mukora bitari mu rukundo apana gukora ibintu nk'akazi apana gukora ibintu ngo nuko ngo ngomba kubikora bikore nk'urukundo nimba agutumiye nimba nawe umukeneye ufata fiyeri yawe ureke izindi gahunda nandi kuri telefone wane kumpamagara ngo biki n'ibiki ariko nkavuga ati tekanye kumuha iyo support ibyo ni urukundo ntabwo ari ukuvuga ngo ni akazi kuko ntabwo yatwishyuye ngo tube turahangaha ariko ibyo ngibyo nashaka ko n'abandi bose bari muri entertainment nari maze igihe najya kuri kamera urukundo ari rwo dushyira imbere kurusha ibindi byose turimo gukora muri ino minsi nabonye ibintu byinshi bitarimo buriya dukundana ntabwo twakabaye turyaryana sibyo kuvuga ko rero impamvu abantu basigaye baryaryana nta rukundo bafite nitwimikaza urukundo mu byo dukora tugakundana uwukunda ntabwo ushobora kumwifuriza ikibi ahubwo wa wundi musabarana mu nduru niwe mutanga muri gutana amagambo kuri mikoro no kuri televiziyo kandi n'ikindi namuciye mu ijambo umupapa tumenye ko ibi bintu tuba turi gukora ntabwo ari ibintu byacu twe turi abagenzi umubare wese arapfa akabisiga ibi ni ibintu by'igihugu tugerageze twubake igihugu tucyubake mu bintu byiza ntitucyubake mu ishusho y'ibintu bibi kuko twe turi abagenzi tugomba gukora ibintu tukabisiga ibyiza tuzasiga nibyo bizatuvugira ni nabyo bizavugira igihugu cyacu abazabasha kutukomokaho bagakurira muri ubwo buzima bwiza yes sir yabantu bawo nicyo kibazo cya nyuma kuri full moon yose niyo ndirimbo yawe wumvaho zose ni nziza ariko avuga ati ino ndirimbo ngiye mani sinjye nyimenyera ubu izi ngiye guha sinzi ukuntu umeze indirimbo iba iri ku ngoma cyane ni indirimbo iba yagiye hanze
yasohotse nabonye n'uburyo abantu bari kuyakira ubu kuri full moon yose ni indirimbo ebyiri sinzatinda kumwe n'igeno ya nizo ndirimbo ziri ku ngoma bya tare migisha myinshi my brother courage kabisa let's get it indirimbo zitarasohoka buri wese bafite imiziki abitse sometimes turahenga out tukumvishanya abona jumpinze mu yanjye cyangwa nka jumpinga mu ye who knows nabitaramo we agaragaramo urahuze ufite kandi kazi gatuma turi kona mu concert cyangwa nabwo bagutumira ntago naje niteguye gusubiza ibibazo biri seri ariko izo ni gusubiza nawe nk'umuntu utari seri izo ni ingingo tuzagarukaho mu biganiro byacu by'ubuta kabisa nabwo tugenda album ya kabiri nayo umuntu yayitega cyangwa bikunda album n'indirimbo indirimbo zo ndazifite icyo ntaradesida ni ugushyira hanze album kandi ntago biri too late anytime too nyine byose nyine nta mwanzuro ndafata w'icyo nshaka gukora next nk'uko nabikubwiye kare ariko ntawamenya ariko niba warakurikiye ibiganiro byanjye cyangwa se n'ibintu mpostinga n'ibiki imana nta muntu utabizi ko ndi umufana wa buda abantu bose barabizi buda tg so close to my heart hip hop muri rusange so ntabwo ari ibintu biba bigoranye bya atari nyine cyane cyane ko buda ni umuntu uri talented ni umuntu nanjye mfana nyine bya atari so gukorana nawe ntabwo ari ibintu bitunguranye bya atari so abantu bati noneho juno araje muri hip hop tukwitege ngewe uriya niwo muziki nkunda cyane cyane hip hop no cyane cyane na inspiration yanjye n'ibiki nge hip hop is very close to me so kurapa ngurana none se kubera iki nimba ari wo muziki watari wukora nuko ariwo udacuruza kandi nkukora ntukore nyine nka indirimbo nyinshi ufite ntabwo ari hip hop bro mfite indirimbo za hip hop nyinshi mfite umufungo warabuze mfite yaraje mfite ku mihanda mfite bwe mfite puta zira zose iyo uba wambonye mu burana y'abari yanjye tu so ngiye ndabivanga tu everything I do hip hop afrobeat R&B ibintu byose ngiye ndavanga na album Janvier yarakubajeho gatoya kugira ibitaramo nubwo wavuze ko utari bubisubizeho gatoya wewe wizera ko umuhanzi mu gihe batamutumiye mu bitaramo nta mpamvu yo gukotana ahubwo afite kwitegurira iki buriya nge I believe nge mbelivinga muri art y'umuhanzi nyine tu urumva as long as wowe ufite nyine umuziki wowe uba ugomba kurwana n'uwo muziki wawe n'ukuntu umuziki wawe wasohoka ugakora ibintu ugakora ibitangaza kuri street iby'amakonseri n'ibiki nge ntabwo ariyo focus yanjye nge focus yanjye ni delivery I have what in the studio I deliver what to the public so ibindi mba numva nyine ari factors ziri ku ruhande tu so nge I do my things I make sure I do my work perfectly nge nibyo ngibyo mba mpanganye nabyo tu ibindi ntabwo biba bimfasheho cyane iyo ubonye umuntu ku ruhande yicaye nk'imbere ya kamera yanyuze akavuga ati abantu bafite agahinda ariko kuvugira avuga ko nta bitaramubona ubivugaho iki cyangwa ubifata gute urumva byanga bikunda babikoranye umutima unkunze tu right so I appreciate that so much and nge I always focus kuvuga ngo ibyiza biri imbere tu kandi ibyiza biri imbere for sure trust me muri se wumva umuhanzi akwiye gucururiza mu bitaramo gusa hari inzira nyinshi wacururizamo zitari ibitaramo gusa ibitaramo ni inzira imwe mu nzira nyinshi wacururiza mu muziki wawe so I think ko iyo inzira imwe idakunze ntabwo uhita ubivamo ahubwo you make sure ko izindi nzira zindi ziri perfect well organized that's my belief nge kabisa ntabwo nyine ntabwo kuba utari mu ma concerts cyangwa se utari mu kazi ko guperforminga bivuga ko akazi kahagaze hari akandi kazi kenshi nk'umuhanzi nyine hari akandi kazi kenshi wakora gusa nyine na concert of course you have to be close to your people and ibyo ngibyo ni ibintu nyine bindi nyine waba uri muri concert z'abandi cyangwa se iki ni ibintu nyine uri gutekerezaho tu kuko of course we do music for people and hari abantu benshi bagitekereza yuko kuri bo yaraje ari album kano kanya bagifata nk'aho ari album yabakoreye ntayirayisimbura ariko nawe ufite album z'abandi bahanzi wumvise ukumva ziragukoreye ni izi album yaraje itarimo wumvise ukavuga uti n'umuhanzi akoze album nziza ntabwo arayumva aje kuyumva
nibwaje kuyumva listening party ni today ntagira oh hari ngende umuvana w'imiziki y'abantu bose man fa kuba nyine umuziki wawe ushize online ngende wumva tu bikora nk'akazi ariko nanone nka hobby so hari rumuri ya sano hari album ya bwiza hari EP ya Kenny na very sorry nago ni uko ndo yitwa fresh ariko nyine ndazayironshinga mu mwaka uta oh yeah yarasotse nzindirimbo ziriho nyinshi ariko nago nibuka izina ryawe fresh urabwiye ndi yacuruje kuri website album ya bwiza yarasohotse abantu bose barayizi yep uvuze urumuri ya sano ni ya bwiza ni ande wundi na EP ya Kenny Sol okay ni sawa cyane blessings my guy Harimo Calligraphy John
Kirara from Kenya. Shout out to my GOG. Kaomo, Kinachap, Chap Training, Kinachap Gengo. Ani Suji, my big trades, Kiskiskida. Kazamo, Wabita Chifun King. Shout out to my G. Hakazamo, Wabita Milan. Now, producer, I'm a producer. I'm a producer. Babili, harimo kushidrit, kushbombe, kumena Elvis. Ya, ubutugeze mu mwanya mwiza wo kubasha kuba twabanza kumva muziki w'umwimerere, muziki uturutse ku kwezi. Ya, abanasaba abaproducer bagiye babiri, kushidrit, Elvis, kuba baza hano mukaza mukabaho. Kamera peace n'abasirikare kandi nanone nagiye kure ndashimira aba artist bagenzi banjye bafashije kuza kunshigikira bashoboye kuza kunshigikira w'iki gikorwa cya album fomuntu utaje nanjye nazambaza sibi cyangwa nazatekereze kumbona yaje nawe tukajya dutinzamo inkuru niba ufite ishaza ugomba kubigaragaza sibi Ali di si buka cibera kerana memang ya life is good sih men. Awak kini wanji, awak pergi sana wanji, awak ikut tuan yang kerja main ini si, minta anda sih lah. Berapa mana awak je? Bukti apa yang bagi sebelu? Zama dini, zama si, zama cara puzir, cara puzar tu si. Ani awak sih, ya. Bisa terasa buka, ya, pasal. Ibamuta kushbombe turaza kugera kukumva indirimbo yabashije gukora kuri Full Moon album ibamuta Elvis hari n'abandi batabashije kuza harimo ba Muriro ba Package Pastor P bashobora kuza n'abamen ariko na mubosi rutugi yabuze ati abosi bambere bageze ati batuye twibira show na mubosi rutugi Ya, Muritari, tukini yosho. Muritari. Ye. Ye, mwalesu usi. Kama mwili frigo. Ah, kafa, ok. Kanova, utube nye, biza vongre mwagla amenika. Ah, kafa tinkulewa. Kafa nziza chane. Yini kafa nziza chane, na fashu jwema na femi yande, yunu mwizambu ande. Harimo kibasumba wanjye kibaruma mama yacu mama yoso hakazamo n'abasirikare bafite babiri abantu benshi ntabwo bari babizi ko tutari abasirikare babiri uyu mukuru wa mutamu uyu mukuru ukiwe wa mutasani mu by'ukuri ni album nakoze ngendeye ku buzima bwa Bushali Bushali wa wo mu bihe bya mbere ku gasima Abisanya mungu mungu bisuker jadi sih. Yes. Nanti nak bantai dulu sih. Satu istilah ni buat cina sendiri. Hasil ni buat cina sendiri tu zaman show. Macam tu sih kalau nak show malam ni siapa? Isteri tu zaman siapa? Aku nak kau dengis. Mungkin nak cakap kau mesti mana kau cakap kau bom. Ya, tu dah tinze. Kita tu tanya sesi ni ambil. Kau atau kau kau muka music. Tukai vibinga, munga chega chega na grande, não gamei de profunda, gurcha, aí são grandes gramas de dia, chama, recorre home, recorre, achei que a tua tinzeta vai, a pudim vai abrir, tu vai a pudim vai abrir, então é isso, chama na música, vamos fazer só a minha música. Yeah, 20, 20. Dari kau itu cina, nak berjaya bukan tanggungjawab.